Uruguay kaze mwiriwe neza mwiriwe mwiriwe yego natangira wivuga amazina yawe se uri muntu ki yewe nitwa Senzoga Jean Dodier nkaba ndu umugabo ndubatse mfite umugore n'abana batandatu ahangaha tugusanze ni wawe oya ahanda kode mbese ndacumbitse urebye ndacumbitse mu rwego rwo gushakisha nk'udufaranga twamfasha mu kujya kwivuza akaguru umaze igihe kingana cyo bahandi ngiye kuhamara imyaka irenze ibiri imyaka irenze ibiri kuba hano se wahaje ryari wa hano mupfanitse nyine kugira ngo uze kuhakodesha aha ni abantu b'abavandimwe twahoze dukorana kera imirimo y'ububaji ok mbere y'uko haza wabaga hehe ahantu nabaga iwanjye i Kibungo iwanjye i Kibungo mu rugo bo wari utubwiye ko umaze iminsi uba hano mu buryo bwo kugucumbikira ariko waje uje kwivuza naje ndimo kwivuza akaguru akaguru reba nyine bo umaze igihe kingana iki wivuza kano kaguru igihe kirekire bimazeho iminsi nyine igihe wibuka watangiye wafashwe ryari ubona ukuguru kwawe aka kaguru kamaze iminsi imyaka irenze 15 ariko noneho kageze muri iyi myaka ya nyuma noneho karanzengereje imyaka irenga 15 urabona ko narivuza urabona ko kazengurutse hose kakaharangiza ahantu wagiye kwivuza bwa mbere bakubwiye ko urwaye iki njye ni imitsi bambwira gusa ngo niyo ndwaye bakubwira ko urwaye imitsi ngo ni ikibazo cy'imitsi cyabiteye ntabwo bari banyuza mu cyuma ngo bamenye ngo harimo iki n'iki ngo cyangwa se n'iki kibitera kubera ko batakugije mu cyuma se kandi ibyo kwa muganga bakabona nta burwayi bari kubona bagiye guca bakiyaranje bakabagucisha mu cyuma rwose ibyo guca mu cyuma ntabwo byanyorohera ntabwo byakorewe gute ntabwo byanyorohera kuko numva byatwara amafaranga menshi kandi kandi ntayo mfite mbere y'uko urwara ufatwa nabona uburwayi wakoraga iki kera nari umubaje ariko none ubu bisa nk'ibyananiye ubu byaranze kubera uburwayi kubera uburwayi hanyuma se ahangaha imibereho y'i Kigali kuko niho tugusanze biragoye kubaho nta kintu ukora ubundi ubu ngubu baho bahute biba bingoye iyo mbonye nk'umuntu aramfungurira cyangwa agira gute aramfungurira aba ariyo cyabasha kuntunga ariko kubaho wumva nyine ko umuntu azagufungurira ntabwo buri munsi umuntu yagufungurira biba ari ntabwo yamfungurira nyine urumva ko mba ngoye n'aba ngaba bancumbikiye nabo hari icyo bamfasha biragoye nyine kandi ukomeze wihangane ariko gutya umeze uri kujya kwa muganga ryari reka ntabwo mperukayo kubera runa nta mikoro ufite yo kuba nagerayo ubundi byakabaye byoroshye ubaye nyine barakubwiye ati urwaye iki ngiki kugira ngo ukire byagenda gutya kureka nk'ubu mfite nk'amafaranga nkinyuza mu cyuma kikareba neza nyirizina uburwayi uko buteye nigeze ubigerageza se ngo babwire uti njye nshaka umuntu ushyira mu cyuma bakubwire ngo narabishatse numva banshe amafaranga menshi kandi basa bihura n'uko mituweli ntabwo ishobora kuyanyuzamo baguca bangahe kugira ngo bagucishe mu cyuma njyewe mberukira hashaka ibihumbi 115 ibihumbi 115 uba ushaka kunyuza muri sikaneri ayo mafaranga sinyatunze rero ntayo ntunze icyo gihe bashaka kugucisha mu cyuma hari ryari hari muri 2021 se uko byamera kose ukeneye kuvurwa ugakira ariko ikibazo ni ubushobozi nibwo ntabwo iyo urebye mu baturanyi bawe cyangwa inshuti zawe n'umuryango we muri rusange muri iyi minsi nta muntu waguha amafaranga yo kwivuza kureka iyo aba ari nk'umuntu wari ufite nk'icyo ufite nkaba nagitanga none nta n'icyo mfite
ahantu mfite n'ahantu mba n'ahantu bahinga utujumba gusa ahantu mfite n'ahantu bahinga utujumba naho n'inzumba n'akazumbamo gusa kandi ntabyo ntago bimpagije rero ubwo muri make nta mikoro mfite mbese nta mikoro mfite iyo wajyaga kwa muganga urumva nyine umaze igihe kirekire utajya kwa muganga iyo wajyaga kwa muganga baguhaga imiti bakubwiye ko bagiye kukuvura iki reka ni imiti yo kundinda ububabare gusa gato za diclodenke za diclofenac n'utunini two kugabanya imisonga gusa urumva uburwayi bwatangiye ari ukuguru kubyimba kugera naho gusaduka gutya neza kurahazenguruka ndetse kugera na hano naka kajya gafatwa niko hari hameze cyangwa naho niko hari hameze nk'aho haza kwikiza haza kwifunga naha ngaha niko abihitamo byaba byose ubu burwayi bushobora kuba buri mu maraso rero ntabwo ndamenya inkomoko yabwo sinzi naho sinzi n'uko bimezemo indana aha ngaha ubu rero ureka mbonye nk'uwafasha cyangwa ubushobozi nibura bakanyuza mu cyuma umuntu akareba uburwayi burimo indani nibura bakavura umuntu bakurikije ibyo babonye mana hanyuma se ko none ubushobozi wapi ni ukuvuga ngo ukiba aho ngaho mu rugo niba warubishijeho umuryango ubungubu iwawe babaho bate abari batunzwe no guhinga ubuhinzi kandi nabwo budafashije uko byamera kose ntabwo bari mu mibereho myiza nta mibereho myiza ihari ndagira ngo ugire ikintu ubwira cyangwa usaba nk'abantu bari kukureba abantu bari kundeba ababishobora bamfashije bampa ubufasha nkareba uburyo nakwivuza nibura nkakira ubu burwayi niba bishoboka ariko kuko bidakunze naforosa se ntabwo naforosa ni ugusaba mbese muri make ni ubufasha niba ubwo bufasha bwaboneka babunkorera ni ukuvuga ngo bagufashe ubone amafaranga yo kwivuza no mu gihe ariko utarabona amafaranga yo kwivuza umuntu ufite umutima wo gufasha bagufashe byibuze ubonye n'ahantu ho kuba ureke kuba mu rugo ucumbika kubera ko sometimes hari igihe ibi bintu bigeraho ukabona ubaye nk'ahantu igihe kirekire abantu batangira nko kwinuba n'ubundi mbese si ibigaragarira uwo ari we wese ni ibigaragarira uwo ari we wese kubona umuntu w'umugabo uba nk'ahantu ucumbika ukamara umwaka umwe ugashyiraho n'undi biragoye biba bihenze biba bigoye bikoreye n'ubuzima muri kigali ntabwo biba byoroshye ndumva twagarukiriza hano ariko umuntu wese uri kureba iyi videwo ufite umutima ufashe ndakwinginze gira ikintu ufashe uyu muntu kugira ngo nawe abone ubuzima ntabwo biba byoroshye kubaho ufite uburibwe kandi nta n'ikintu ushobora kwikorera kugira ngo ubeho reka abantu bari kureba videwo ndabinginze rero bagire ikintu bakora kugira ngo uyu muntu avurwe hajya wavuze ngo witwa gute nitwa Senzoga Jean de Dieu ngo umuntu se ashaka kugufasha afite nimero ya telefone ubwo wayitanga kugira ngo uzakina kugufasha ndayifite nzifite ari ebyiri hari ya tigo hari ya eyateri n'iya emutiyeni nimero zanjye ni 0788310 73 86
nimero zanjye ni 0 7 8 7 8 310 73 86 nimero zanjye za MTN za Tigo ni 0 7 26 79 48 29 numéro Zayatel. Ok, donc va bien que tu as un peu de temps. Eh. Quand tu commences, tu as un peu de temps.